Umva, man, watubabariye. Shuti bakunzi ba The Zone 250 iyi ngi akabiri televiziyo yanyu televiziyo bagezaho byinshi bigiye bitandukanye nkuko twabibijeje kandi tubibabwira munsi ku munsi yuko tuzajya tugenda tugera ahantu hari inkuru z'abastari buri munsi aho bari muri aka kanya dufite amakuru akaba ari amakuru yihutirwa amakuru atari hivumbi akaba ari amakuru avuga yuko umukunzi muzi cyane akaba ari umukinnyi mukunda muri benshi ukina muri filime zigiye zitandukanye mumubona kuri Flash TV n'ahandi henshi ajya atandukanye yitwa Fisi abantu bazi Fisi nyamunini baramuzi wa mutipe munini munini ukuntu abantu benshi batajya bemera yuko ari umugabo cyangwa se ari igitsina gabo ubu ngubu rero twamenye nkuko mubizi mwana bibonye yuko cyagihe muri video yacu y'ubushize mu makuru twatambukije aho yaserereye na madamu we bwite yuko ngatakibasha gukora ikijyanye n'imibonano mpuza bitsina cyangwa se ikijyanye no gutera akabariro byamunaniye kuri ubu ngubu twamenye amakuru yuko yagiye kwaka inzaratsi ngo zo gukora bya bindi namwe mutayobewe ubwo ngubwo ibyo nshaka kuvuga yagiye gushaka imiti izamura igitsina bimwe byateye muri iyi minsi ya yindi tuma igitsina kiba kinini tutere bakunzi ba 250 iyi ngiyi akaba ari televiziyo yanyu The Zone 250 nkuko mudukunda mukamuzi yuko mu gihugu cy'u Rwanda tubageza inkuru nziza kandi zihuse reka tubakurikiranire turebe koko niba nkuko bavuze ngo yagiye kwa Lucky Fire gushaka imiti yongera ubugabo cyangwa se imiti yongera igitsina tujye kureba koko niba Fisi yaba yagiye gushaka imiti yongera igitsina ni nyuma yuko umugore we cyangwa se madamu wiwe bashwanye bapfa ngo yuko atazi gutera akabariro akaba anavugwaho yuko ngo yaba ari mu butinganyi ubwo ndavuga madamu we rero muri aka kanya twamenye ahantu ngo bagiye kureba reka dufata urugendo rutari rutoya twerekeze ahitwa ni muri Jabana ahanga akaba ari mu karere ka Gasabo murenge wa Jabana abantu bazi nko mu makawa baturangiye yuko ariho ngo bagiye dufite umuntu kuri telefone urimo aragenda turangira nawe twabikoze kugira ngo aze kugenda dushakishiriza inkuru yo yatere bari bukorereho cyangwa se aho bari buje gushaka iyi miti izamura ubugabo cyangwa se yongera igitsina ku bagabo reka noneho tugende tuze kuba twareba murakoze reka tubakurikiranira iby'i video n'uwo muntu kandi ku murongo wa telefone turimo turagenda tumuvugisha aragenda turangira nkuko twabibijeje reka tujye kureba nkuko mubibona ni urugendo rutari rwo rutoroshye ntago ari rugufiya kuva hano aho dusanzwe dukorera mu mujyi wa Kigali tukerekeza ahantu hazwi nka Jabana ahangana ho ni mu murenge wo mu karere ka Gasabo ahangana ni mu mujyi wa Kigali ko munce z'icyaro timukunda mukamunakurikirana hano kuri The Zone 250 ndagira ngo mbasabe mu nsengere tubane muri uru rugendo nk'uko muzi yuko ntazabatengo bamba barire abantu buriya babapfumu n'abantu bakoresha imiti ya gakondo bafite ibintu ntazi bishobora kuba byanangirira nabi mumbabarire mu nsengere uru rugendo rwanjye ruba amahoro ntaza guhura n'ikibazo cy'uko baza kuba bagira ikintu bankoraho kijyanye n'imbaraga gakondo kikampitana rwose murabizi nanjye ndakishakira kubaho mubyeyi ahangaha niho Jabana niho Jabana umuntu ahangaha niho Jabana hano niho muri Jabana murenge wa Jabana aho kwa Lucky Fire muri aka gace nahagana hehe w'umuvuzi gakondo hararuguru saha murakoze ok nshuti bakunzi bacu nkuko mubibona urugendo rwacu rurakomeje turacyagenda turimo turagenda tureba ariko nongeye gusaba umunye mu nsengere ibintu by'imbaraga gakondo ntago njya mbyizera ibintu by'imbaraga gakondo ntago njya mbyizera ntabwo njya mbyiza ndabona hari ahantu ndeba ndagenda ndeba umuntu umeze nka Fisi bakunzi bacu ndeba umuntu umeze nka Fisi biranashoboka yuko ariko mumbabarire uru rugendo rwanjye ruba amahoro nshuti bakunzi bo kuri The Zone 250 ngira ngo kuko nakunze kubibabwira ndimo ndareba abantu bameze nka ofisa hari kameramani witonde kuko
buri afisi ni umuntu ushobora no kukugirira nabi aramutse umusanze mu bikorwa nka biriya biba birimo n'imbaraga za gakondo uze kwitonda ataza kutumenera kamera urabyumva cameraman banze mbasabe uze kwitonda ataza kutumenera kamera noneho tugende kana bari batubonye mane kamishe kamera umva gerageza noneho njyewe reka njye guhisha nyine bino noza kugira ngo kuko fisaranze njye guhisha zino mikoro kugira ngo ndaba nkuko mubibona uriya sirakifaye urimo uramusoromera ibintu by'ibiti mva igize imbere turebe aha ndabibonye kanze mbifotore nabyoherereze bosi wa fisi aha mva kamera nshya hano noneho n'abakunzi ba televiziyo yacu nabo barabibona yuko natwe twabuze uburyo n'ukuntu turi buhagere neza sinzi ukuntu ndi buhishe zino mikoro ahubwo kuko fisi nazibona arahita mfata fisi nazibona aribumfate ariko sindi ahantu turi buce nkuko mubibona nanjye rwose nabuze inzira ya nyayo ndi bucemo hose izi mikoro zo ndazishyirayo nshuti ijwi nitaza kugenda neza muze kunyihanganira kuko murabibona ngiye kugenda mbegere mbatake mbasabe no kuganira nkuko mubibona arimo aramwishyura ngira ngo maramuhe imiti tuze turebe yesi fisi umeze ute se salamu amakuru se mani ni wa mutiyo wa binyo mati ni insisi zari tu ni insisi zari mani umeze ute se karibu se mani nyine nkuko mubizi umuntu aba ahinga mani ikurikize 250 mani 250 the zone 250 nkuko mubizi nyine unanyemere umva twumvikane ninde ngo uze hano umva nyine oya wimbwira ngo ni amakuru tuba twahawe kandi urabizi twebwe dukora amakuru y'iki se amakuru ngewe muranshinzwe ku buryo munyirirwa inyuma umva nyine fisi ariko jya woroshye abanyamakuru mwabo nyine jya woroshye umva nyine fisi umva ariko se tuganirize umva nyine umva fisi mani hano mani tuganirize basi ntabwo mbabwanirize mani umva fisi umva nyine mani utankubitanye dusabe mfasha mfate umva mani umva bakunze ase fisi basi watuje mani fisi umva fisi umva umva fisi umva fisi umva watuvuganiye mani watuvuganiye umva fisi ariko umva fisi we umva ako fisi mani urakubita umunyamakuru mani niko kameramata umva kameramacunga neza umva fisi kameramacunga neza mani utaza kutumenera kamera ako se fisi nawe umuntu uzitangaza amakuru mani nawe niko mani utwima inkuru ute mani ako fisi utwima inkuru ute koko mva mani ako wagiye upfusha itangazamakuru ntabwo ariryo rikugize ukunganirwa mani wagiye udufasha mani niba umugore nawe yarakunaniye ari mu butinganyi basi se nk'uko tubyumva ngo waje kwaka inzara ati niko bimeze kwa rakifaya mani noneho rakifaya umusitari mani bakunzi bacu rero nk'uko mubizi ukaba unakurikirana umunsi ku munsi mva fisi mani ariko se watuje none se mu bundi ubundi mva rakifaya ubundi fisi yaje kumara iki hano ariko we kuki unyivangira mani ariko rakifaya nawe mani asa umva mani ako se mani rakifa umva mani watubabariye ntacyo turazikura urakoze nta kibazo ako mani wajya ureka kutugira gutya mani uyu ukuntu akazi kacu kagoye ntarebe ngwino tuvugane nta kibazo ubu se umuntu fisi yari yaje kwenda yari yaje kugura umuti
niba yaje kugura umuti no kuvuga ngo afite igitsina gitoya tugira umuti ukuza igitsina kandi noneho ugatuma n'igitsina kibyibuha hari umuti tumuha igitsina kikaba kirekire kigakura kigakura kikaba kirekire urubizi se ubundi ko umugore wa fisi yamutaye yagiye mu butinganyi nawe nari ntago nari mbizi ntago yabikubwiye Yesu ubwo oya we yaje umugore wa fisi yaragiye yaje ambwira ko afite ikibazo cyo gutera akabariro ambwira ko igitsina cyari kigufiye nabwiranye rero hari umuti naguha igitsina kigakura kikaba kirekire mu burebure no mu mubyibuho so wete nkagusaba tukagenda ukanyinjingira fisi we muraziranye kuko kuri na muganga ubwiye ko ntacyo biri bwangize tuganire basi ntaribi sano no tugende ariko yasabye ko mugomba gukuraho kamera kandi nuzongera no kwivanga n'ese ubwo twafata inkuru gute nuzongera no kwivanga nago nzaga kandi cy'icyanyuma ariko se ubwo twafata inkuru gute tudafite ukamera ariko kayifata utazanye kamera reka tugende mu guteretere ariko ntuzongere kwivanga nago nzaga ntabanga mu gihe arimo kuvura ntukabyiva nago nzaga ko nababajije bakunje bacu nko mubibona naga ari ibintu byoroshye naga aka kazi karagoye ngendaza no kukareka none se ubundi bira bintu koko ni inzaratsi twe dutanga inzaratsi dutanga impigi dutanga uruhereko dutanga imiti myinshi itandukanye no gushika turanashika kandi none ikindi dukora nanone duca n'imyeyo ku badamu batacimyeyo dutanga umuti w'amavangingo dutanga n'umuti wo gutera akabariro igitsina kigakura kikaba kinini tugira imiti myinshi cyane umva nyine nkubwire urabona fisi yarakaye kandi afite igikoni basi genda umunyigishirije aze hano reka tugende njye kumukwigisha nyine ntabwo ndengana ataraza kugira ngo mbyemere nyine nukaza mana mana atankubita mana fisi mana agira umujinya mu fisi muduhamagarire muduhamagarire umunyamakuru ngwino mana mwumvikane mubwire ko mva mana mutubwire ko bitanica imiti ye mana ngo ntabwo ngo byakica umuti wawe aha nshuti bakunzi ba dezo nshuti batunzi ba umva hariya muganire mana oya hariya yankubita fisi afite inkoni mana nze tuganire umva nge fisi ndamukwingingira mani munye reka mukubwire urega fisi yabona ibintu wabyoroheje nawe yabyoroshye ariko rero namwe nimukamutungura aje kugura umuti ngo mumutungure mani atankubita mani ngiye nari fisi mubwiraza umva fisi mani wadufashije mani we binago byakubaho nabonye ari umunyamakuru witonda nari mani sakandi urakoze tu yego mana yewe buriya mu buzima bwanjye ndabyemera ko ndi umusitari yego kandi ikintu nshimira imana ni uko nshimira imana kuba imana yarangiza umusitari ariko ntabwo kuba narabaye umusitari ari byo bigomba gutuma muzajya muhora munyiruka inyuma ngaho akantu kose nikoreye mukanyiruka inyuma mbese kuba naje kwa dusaba imana Emmanuel nkaba niyiziye kwisabira umuti yego sibyo byari ngombwa koko ko mugumya mungendaho umva mana nyine ngewe urabizi natwe tuba tujya mu gakazi kacu kagende neza kandi niba abafana baba bavuga ati umuntu wacu dukeneye kumenya amakuru y'umunsi ku munsi nawe ni ikibazo cyakuba urumva mana urumva niba njye ndasabwa gutanga amakuru y'umuntu umunsi ku munsi naba ntabikoze bikaba ikibazo inshuti bakunzi bacu namwe murabizi none nawe njya kumufata akamwanga ibi ntibyemewe kandi nawe nibyo wantumye ubwo se nakora iki fisi namwe mujye mutwumva yego wenda turakwinjiriye ndabona mufite n'ibintu by'ibyatsi ntazi nyine urumva mu by'ukuri rero nuza ibibazo ngewe mazemo iminsi urabizi wenda bizi madamu wawe yaragiye maze iminsi ndi mu bibazo byinshi ntabwo rero ibibazo ndimo ari ibibazo byo kugira ngo njye nimba nje kwikemurira ikibazo mwibwe mwirirwa inyuma yanjye munyiruka inyuma nako nyine urumva natwe tuba dushaka nyine kumenya inkuru ndabizi ko mwaba mushaka umugati cyangwa se wenda bashobuje babatumye inkuru ariko ntabwo njye na rimwe n'imana kugira ngo mwe mujye mwirirwa mwereka rubanda ibintu byanjye byose kuri icyo kintu wari unavuze kuko umudamu wawe yajyanywe ngo nuko utabasha gukora ndabyemera pe noneho koko nk'uko twanabibwiwe wari waje kwaka njye naje kwiyakira umuti ugufasha iki naje kwaka dusaba imana Emmanuel umuti rakifa yawe ni n'umusitari baramuzi muri ibi bintu rakifa kugira ngo amfashe kubera ko njyewe urabizi dusaba imana Emmanuel amaze igihe kinini cyane aririmba muri ibi bintu byo kuvura ubwo rero mu by'ukuri kubera njye namubonye kwa ba juniya njye navuze ati njyewe kandi ikindi kwanza dusaba imana Emmanuel twari dusanzwe twandikirana kuri watsapu ariko
na nimero ye nari mfite telefone yanjye bari barayibye rero mbone nimero ye cyakisha nimero ye nyibonye ndavuga ati ngiye kubwira dusabe Imana Emmanuel anyifashirize ndebe ko ibintu byanjye byacamo ese koko nta kuguye mu magambo madamu wawe yatwawe ngo nuko ufite agatsina gatoya oya biriya ntago ari cyo cyamujyanye niki se cyamujyanye icyamujyanye ni uburumbo bwiwe kuba ari ikirumbo nyine tu ikirumbo atese nyine ni ikirumbo kubera ko hoya arabyara ibaze yuko ikintu cyanambabaje giye mu buzima bwanjye uriya mugore ubundi pe namushatse aho kuramo rinete nabantu bakuru urumva oya abantu baranze imana fisi n'izina rizwe na n'undi muntu n'umumeze nkanjye muri iki gihugu ako cyokora urumva igihugu cy'u Rwanda cyangwa se nibindi bihugu mana ni nge nyine tu ni ngewe urumva ubwo rero mana ikintu kimbabaza nuko umugore wanjye namushatse twishimanye yambara neza akambara akikwiza urumva arangije ikintu yakoze kikambabaza nuko nasanze yarishirishijemo agapira kugira ngo atazambyarira buruko dukoze sex akanywa imiti none arangije abonye nyine uburumbo bwiwe njye ntazabwishimira kubera ko mana igihe yambana umuranzi yanshisize icyasha none arangije agenda avuga mu bantu ngo njyewe ngo simbasha kurongora ngo mfite akantu gatoya n'iki n'iki ubundi se ni kanini nyine urabona ubundi iyo umuntu abyibushye mana aba afite igitsina gitoya pe sibyo ariko mu kuba afite igitsina gito icya mbere na mbere ni ukuba ushyukwa sibyo abantu bambabareye kuba mbivuze gutyo ni ikinyarwanda sibyo kandi ikindi noneho icya mbere na mbere ni ukuba utari ikiremba uri ikiremba byaba ari bibi ariko utari ikiremba uri muzima nta kibazo ubwo rero kuvuga ngo ni uko uri munini ngo ufite igitsina gitoya ngo umugore aragutaye ni uburumbo bwiwe niwe wijyanye hari inkuru dufite ya ku mafoto duherutse gucisha no ku mbuga zacu za Instagram bavuga yuko batangiye kumuhurahuraho mu butinganyi sinzi n'ibyo kintu we cyarakugezeho mu butinganyi ya nabyo byanashoboka kuko nk'ubu ngubu akabitubwiraho nk'ubu ngubu ubundi njyewe naje i Kigali nari maze igihe kinini cyane ndi bahita gutera ku Gisenyi oya za Karongi oya mu Mutara hariya za Nyagatare oya Kiramuruzi uno mujyi wa mbere uhingukiramo Rwamagana igihe nari maze igihe kinini ndi muri Rwamagana santire neza harazabuswahili mu mujyi n'abafana bacu bari hariya niho maze igihe kinini nagiye kumwisha kubera ko twatandukanye tumeranye nabi yanyirukankana cyane cyane ko nanavuze ati wasanga wenda afite umupanga ariko unyirukankana ashaka kunema ubwo ndangije ndavuga ati reka mbe nigendeye mbe muhunze ariko kubera ko yari imitungo yanjye yose yo mu nzu agatwara amafaranga yanjye yari uri kuri banki yari afite agatabo kanjye aragenda arabikuza aramwandikishijeho arangije amafaranga yanjye yararya yose n'ibihumbi 600 byari bisigaye yarabiriye ubwo rero nicyo cyari cyanzanye i Kigali nje kumwaka amafaranga yanjye mperuka mwarateye n'igikumwe koko buriya ni madamu wawe ntabwo mwigize utekereza kuba mwadivorsa oya nyine ariko kubera inzira ari kujyamo njye tugomba kudivorusa turumva kubera ko nk'ubu nagiye kumusura uyu munsi nsanga asigaye abana n'abandi bakobwa babiri nawe wa gatatu ubwo rero kandi abantu muri iyi minsi bamaze iminsi bavuga ko ngo yagiye mu butinganyi ubundi regura mukobwa abona abana be mukuru waranabyiyemerera uriya wundi we ushobora kuba abana nshuti bakunzi bacu hano kuri The Zone 250 akaba ari The Zone 250 televiziyo yanyu televiziyo mukunda muri benshi nitwa César aka ni akanya keza ko kugira ngo tuganire na fisi aho tumusanze ahangaha akaba ari yari yagiye muri Jabana ahangaha ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jabana mu kagari ka Kabuye ngira ngo mbivuze neza ariko fisi nubwo twamusanzeyo mu buryo iyo bitari bworoshye nk'uko video yacu yatangiye mwabibonye twasanze ari kumwe na Lucky Fire nawe ni muramuzi twa dusaba imana cyangwa se Michael Jackson wo mu Rwanda nawe muramuzi mumubona henshi yagiye atandukanye niko kanya keza ko kugira ngo noneho nawe fisi naza kutwemerera tuze kumuganiriza mu mpera z'iyi video yacu atubwire ese iyi mita atanga ifite ubuhe buziranenge iremewe cyangwa
nibyo ntiye twumva ku bavuzi gakondo imiti yabo ikora bitinze reka tugareka ngubwire dusaba Imana Emmanuel nago ari ubwa mbere bambwiye nago ari ubwa mbere umuntu ambwiye ko yamuvuye mu byukuri dusaba Imana Emmanuel amaze kuvura abantu benshi cyane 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 mu bo tuziranye ni benshi kuko harimo n'abamamagaye benshi abantu bagera muri 30 bambwira ati fisi uzajye kwa dusaba Imana Emmanuel azagufasha ku kibazo ufite hanyuma urebe ko niyo utasubira banari ashano ry'umugore n'unduzabona n'unduzabona uje wiyaranje eh na kibazo urumva n'unduzabona muzamerane neza uro mu byukuri Semana Emmanuel ari kugenda imiti nyina nibyo narinjemo ari kunsoromera namwe ma muri huruje abanyamakuru sinzi ikintu umupfa no kwihuruza rwose dushingiye kuri aya magambo tubwiye ariko ngiye ndumva nkuko twatangiye video yacu uramugara ashobora kuba afite ukuri koko niba wageze n'igihe ukaza mu bavuzi gakondo ryabazamura igitsina cyawe urumva nawe ashobora kuba ibyo avuga ari ukuri koko ushobora kuba utabasha ariko se ubone reka nkubaze ko ntigeze mvuga ikintu cyanzanye ko navuze konje kwivuza ninde ukubwiye ko njyewe naje kuzamura igitsina Lucky Fire twabimubajijeho kubera yuko hari abantu benshi batubwiye yuko bajya bazana akabibakorera noneho ubwo twamenyaga kuje hano twabiketse kandi wa muhungu uri inshyanutse oya mumbabarire niba mbabajije ibintu bitandukiye ariko niba koko byaravuzwe ntago kuzamura igitsina sikina kikine cyane urebye cyananzanye sibyo naho bihuriye n'ibyakuzanye uriya ubonye umuti nabwo ubigufashamo urumva buderega baravuga ngo katurera uryo nabivugamo umwumbati munini ntagugurwa kimwe n'umwumbati muto umwumbati muto ukagura make rero buri ubonye umwumbati munini ntabwo byaba ari bibi cyane kurusha uko waba ufite umwumbati mutoya ariko rero ntabwo icyo ari cyo cyane agendereye ya naje kwa dusaba Imana Emmanuel kugira ngo amufashe urumva ndanamushimira Imana imuha umugisha hanyuma nshimira n'abandi badukurikiranye mwa bantu mwe dusaba Imana Emmanuel yamfashije Imana imuha umugisha cyane gusa namwe butani mukajya muza gutyo mubanza mu mamagara Imana nukihuruze Imana kiragira ikintu uvuga nawe dusaba dusaba Imana turagusuhuje ni sawa ikaze hano kuri The Zone TV ni sawa ubundi ngewe inaha ni Kabuye hano mu mudugudu w'amasangano ngonda kwakira abastari benshi batandukanye yaba na Rokejo ubundi yarahaherutse na Junior nawe yarahaje n'uwo bita Sinia ku ifarashi nawe jo twari turi kumwe na Silvizo nawe ejo ubundi yarahari ngo Silvizo yengageza kuhakura imiti ngo ituma yamamara cyane ahubwo buriya Silvizo hari umuti namuhaye yakundaga kunywa itabi n'inzoga cyane biragabanyuka hari n'undi bita Sineke nawe muzamwumva n'umuhanzi urumugirwe rwaramunaniye kumuvaho n'umurapi yaraje rero noneho dusaba Imana koko none se ubundi hari imiti tubona ufite mu ntoki ngo urimo uranavuga uta ni ukuvuga ngo hari igihe umuntu itabi riba ryaramunaniye kurivaho n'inzoga byaramunaniye mbese tukamuha umuti agahurwa inzoga agahurwa n'itabi uwo rero bita Sineke ayizi yari yanywaga urumogi cyane ku buryo ataririmba urumogi atarubonye ariko naramubwiye ntuzaze nguhe umuti urwo rumogi uzaruhurwa burundu uzamubaze namuhaye umuti urumogi araruhurwa burundu ubu nta kirunwa n'abasitari benshi rero nagiye mfasha bagiye batandukanye benshi cyane bagendaga abasitari benshi bo mu Rwanda ndetse no mu mahanga bazwiho yuko bakunda ngo kuba bajya gushaka ibyo bita juju mu ndimi z'amahanga ariko mu Kinyarwanda tuzi ko ari inzaratsi ngo zituma ngo bamamara bakaba abasitari ntabajya bakugana bo bashaka badashaka gukira uburwayi ahubwo bashaka kwamamara ugasanga afite hiti ni benshi cyane hari nk'abantu nkunze kwakira abaturutse muri Nigeria abaturutse muri Amerika mu Rwanda bagiye no mu Rwanda ni bakeye uretse ko ntajya bagiye batandukanye benshi ngo na Bruce Melody yaraje urabazi ni benshi cyane nyine bagiye baza hano ariko abenshi abo nkunze kwakira abantu baturutse mu ntara abaturutse inyuma y'igihugu akenshi na kenshi nyine abari imiti myinshi igiye itandukanye kandi ndabafasha bikagenda neza ya rero
reka ture twabwira abantu bose bakunda bakanakurikira The Zone 250 ingi akari televiziyo yacu akaba televiziyo ibakunda akaba televiziyo ibazanira byinshi bigiye bitandukanye hano kuri televiziyo iboneka ku murongo wa YouTube cyangwa se ni online TV ya abantu badukunda nkuko mubibona tubageze inkuru nyinshi kandi nziza inkuru ziba ziri trend mu gihugu ndetse no hanze muri aka kanya nkuko mubibona twaganirije umuntu witwa Fisi ngira ngo wamungarurira kamera nkamubaza nk'ibibazo bike yabinyemereye tugasoza ndabona ninaniriwe mu bijyanye n'imiremere y'umubiri we nayo ureba noneho nkuko nkushimira kandi buri munsi iyo twahuye ndabizi ko gutandukana kwacu biragorana kuko uri umuntu umwe uganiriza itangazamakuru uko ribyifuza nagusaba niba hari icyifuzo waba ufite wabwira madamu wawe mwatandukanye wenda kubyo yagiye avuga ibyabatandukanije wenda hari cyahindutse wakivuga ubundi tukagusezera tukaba twagaruka mu byimbo byacu ya mbere na mbere nuko nyine nabemereye nkabaha inkuru yanjye tunagushimira cyane munanshimire cyane kubera ko ngiye buriya wambabaje mani mu buzima sorry sorry be sorry ngiye nanga umuntu mani w'umunyamakuru uzayihuruza just forget it man urumva azayi mani mujye mubanza mu mamagare mani be serious urumva hanyuma ikintu ngiye nabwira abadukurikiranye nkuko nsanzwe mbivuga wenda nanjye kubivuga muri iyi minsi gakeya mu by'ukuri ndabwira abasore n'inkumi banza ujye gushaka umugore umusore mugiye gushakana cyangwa umukobwa cyangwa inkumi mugiye gushakana ubanze ubyiteho umenye umuntu mugiye gushakana ejo cyangwa ejo bundi atazaguhindukana kubera ko nibyo njya nivugira umukobwa aba ari umuntu nyine umubona agusekera akubwira sheri akwitayeho ariko ku mutima ari impyisi yambaye uruhu rw'intama noneho mwagera mu rugo akaba aribwo noneho guhindukana noneho akakwiyereka byanyaga noneho rero biba byiza rwose iyo ubanje ugashishoza nk'ubu nkange ibintu byambayeho abantu benshi cyane bazi ko ari ibintu by'imikino ngo nirwa ama interview n'iki n'iki ariko urumva mani ni ibyanyabyo urumva mani mumenye neza abantu mugiye kubana nabo hanyuma ikindi na wasaba abaturarwanda ndetse n'abandi muri rusange ko hagarukaho umuco wa kera wo gushaka umuranga oya oya ariko nane byajemo ngo amafaranga umuranga akurangira ngo bamuhaye oya ubwo akakuroha hari ukuntu papa burya yabanzaga kumva mbere yuko ujyayo ibyo bintu ni bibi bino bintu turimo twebwe urabona turi mu iterambere turi muri 2020 ubwo urumva turi kujya mu iterambere ntabwo turi gusubira inyuma ahubwo icyo nasaba abantu nyine ni uko bajya bashishoza mbere yo gushakana hanyuma ikindi kintu nabwira abo dukurikiye mfite YouTube channel yitwa Fisi Nyamunini TV mujye kuri YouTube channel yanjye yitwa Fisi Nyamunini TV nyine mukore subscribe mukore kunzogera kugira ngo mujye mubona notification ubundi gukina na Gasikiri ni collab hanyuma mujye no kuri channel ya Gasikiri yitwa Icyizere TV ndumva ari icyizere hanyuma mu nkorere nyine subscribe kuri Fisi Nyamunini munshyigikire urumva murajyaho murabona ibintu byanjye bishyashya hanyuma ikindi nabashimira ni uko mugumye munkurikiranye mukamenya ibyanjye mukamenya uko bimeze munsengere kubera ko mfite ibibazo byinshi urabona umugore wanjye yantwariye amafaranga ndi kujuragira hirya no hino ngenda ubuzima bwa Kigali ahantu hirya no hino njya muri ibi nk'ubu Dusabimana Emmanuel ntago urumva waza kumurana nta kintu witwaje agiye kumpa umuti wiwe nanjye mukubita amafaranga urumva rero mu by'ukuri urumva nkeneye sapoti wowe unkurikirana umunsi ku munsi mfasha wifasha kubera ko iyi ntuza ibi bigeragezo ndimo nawe wahura nabyo wakoreza igihumbi wakoreza igiceri cy'ijana wakoreza ibihumbi icumi ayo wanyoreza ayo ari yo yose yamfasha mu byo ndimo gucamo kandi ndabasabira ku Mana ishobora byose yaremye ijuru n'isi
Imana yashyizeho amanywana nijoro. Hari telefone bakubonaho? Imana ibarinde namwe ibintu byambayeho tu. Hari telefone bakubonaho? Nimero yanjye ni 078-99-99-79. Kandi nimba ushaka gukina filimi nabwo wampamagara kubera ko hari filimi niba ndakora muri iyi minsi nubwo nari maze iminsi nihishe. Ari filimi niba ndakora filimi nyinshi zitandukanye wazaza mfite proje ukajya nawe muri iyo filimi. Sawa kandi ndabakunda cyane bano muri hirya no hino abari muri Amerika ndabakunda cyane abari mu Rwanda abari ku isi yose mwese ndabakunda. Ya ndumva rero na noneho reka nabasezera abakunzi kuko nabafite abafana batari bake. Reka sezere mu minota mike ya dusoze. No kuvuga ngo hari abasitari benshi cyane njya mfashe batandukanye. Waba ufite ikibazo cyo kudatera akabariro neza, uraza tukaguha umuti ugatera akabariro neza. Ufite igitsina kigufiya, uraza tukaguha umuti igitsina kigakura kikaba kinini mu burebure no mu mubyibuho. Uri umugore utagira amavangingo, tuguha umuti ukagira amavangingo. Uri umukobwa utaracimyeyo, tuguha umuti. Rwose tukakwereka ukuntu uzajya uca imyeyo. Dutanga umuti ugahurwa itabi n'inzoga. Dutanga umuti mbese imiti myinshi igiye itandukanye, yaba ari imiti y'abadamu, ku mugabo utabyara, ku mugore utabyara. Dutanga umuti n'uwa mugabo wabaye ikiremba nawe tumuha umuti agakira. Wenda nihuta nimero zanjye wamamagara kuri 0782-13-54. 0782-13-54. Iya Tigo ni 0772-59-95-10. 0772-59-10. Yes. Murakoze cyane, turabakunda kandi mujye mutubwira abavandimwe bajye bareka kutwirukanka inyuma kuko nkanjye nago yego nyine biramfasha kubera ko nk'ubu mbanganirije n'abantu ariko mujye munsanga ahandi hantu handi mu buzima busanzwe ntaje muri ibi ngibi sibyo. Saba murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Inshuti bakunzi bacu, nk'uko mwabibonye twakoze turi benshi, ariko kandi muri aka kanya tukaba ari cyo gihe cyiza cyo kugaruka iwacu mu ngo kugira ngo tube twagaruka muri studio zacu. Naba ngaba tubarekera ubuzima bwabo, nanjye Sezaka MC nk'uko tubana umunsi ku munsi. Let us go back to my house. Akandi kanya tuzahura ya That is how we do, niko kanya keza tuzongera kubagezaho amakuru menshi ku bastari bagiye batandukanye. Okay, murakoze rero. That is how we do. This is your TV, that is TV, the best TV is the Zone TV. Yeah, it's a 250. Yeah, it's a code of our nation, cyangwa se ni code y'igihugu cyacu 2050. Ahangaha niho hantu henshi mubana n'abantu benshi bagiye batandukanye. Reka mbashimire nanabasezera, mbaha peace inshuti zacu n'abandi bakunzi ba Fisi muri rusange ndetse na Lucky Fire.